Itegeko sindarisoma ariko ribaye rikoze uko Scovia Mutesi abivuga byaba bikwiriye kongera gusuzumwa ababishinzwe badufasha bakabireba murakoze ubu batigeze batekereza kuri icyo kintu ngo bajye kureba handi ko babigenze niba byateye imbere iryo tegeko abo rireba batazabimenya none se yo tuvuga ubundi byari kuvugwa Ikindi kintu nakubwira muri aya masaha ni uko bimwe twavugiyemo ahangaha bijyanye n'itegeko rirengera umutungo bwite mu by'ubwenge ndavuga ibijyanye n'ubuhanzi kagarutse ku ngingo ivuga ku bijyanye n'uko inzego za leta zemerewe gukoresha indirimbo z'abahanzi mu bikorwa bifite inyungu igihugu bakabikoresha ku buntu ariko ibi nabyo uwitwa Muyombo Thomas aravuga ati ibi ngiye bigwapi haga byemera naye naga byemera ahubwo se bura ntago hazaho ikiganiro mpaka ku nzego z'abahanzi itangaza makuru n'iri tegeko ahubwo se bajya gufata bajya guhita imitegeko baganira n'abahanzi ntago bo konsi nta consistance yabaye naye abayo kwiza ko ikigaragara ntago yabaye kwiza ko ntago bari guhita babanzura kuko ikindi nigeze kubona na intore suyobora iryo huriro ry'abahanzi ni inama y'igihugu y'abahanzi n'iki inama y'igihugu ayobora inama y'igihugu y'abahanzi ni inama na ubwo yavuze ko nyine ibi bintu atabishimye sibyo niwe federasiyo y'abahanzi si bakaba batigeze baganiriza kuri iyi ngingo ahubwo bakoze itegeko babashinje kuki bateguye se ahubwo workshop bateguye workshop muri hoteli ko nta hoteli ntiyabishyuza bakuteguye workshop kandi already baramaze kuryemeza bagashaka itegeko kuba ryemejwe rirahinduka ibyo se bivuze iki itegeko rirakoso rirahinduka none se none se kuba rihari rero kuba rihari bivuze ko ngubu ushatse zabikoresha itegeko ry'umuryango n'abantu ntabwo ryahinduka byatwegeye kingana gute nta it's not a matter of time ikibazo kigiye ikibazo ni ukwerekana ngo abo rifitiye inyumaro ntabwo barishaka bivuze ko ubu ngubu ibi ndirimbo zose ntazikoresha wese uri leta mfite igikorwa cya leta gifite inyungu y'igihugu wese waba uri leta leta yazikoresha ariko abandi bagomba kwishyura nyine ndavuga ndamutse ndi muri leta kubera ko hari nyine bigomba gukorwa ariko bateguye ibiganiro bateguye ibiganiro mpaka ubundi se babikose bakunguka iki wenda kuko tunavuga ibingibi abahanzi se bakunguka nyi kubyaza umusaruro ibyo bihangano byabo none se nta nyungu irimo inyungu irahari venki none se kucyumva ko workshop yabo nacyo yamara kano kanya kujya bagara workshop yakimara kuri na ikenewe cyane kujya kuvugira kuri Twitter cyangwa se kuvugira kuri social media ntabwo bigaragaza uburemere bateguye igikorwa cy'inama ihuro rusange bagashaka abahanzi nk'ijana bagashaka abanyamakuru bazi neza ibyo n'imyidagaduro bishingiye ku mategeko wenda nabo nka 20 bagashaka bagahamagara ministri bagahamagara abantu mu Rwanda rigo muri rigo forum ID abo mu nteko nka batatu bagahamagara abantu bahanga mu bijyanye n'amategeko n'abahanga mu bijyanye n'imiziki bagakora workshop bagafata muri resolution bakabipresenta byahinduka ariko niba wakomeza uri sutunze mikoro ngo ugiye simbyemera urishowa ko ibyo bintu uvuze gutyo wa muntu ugira mu inteko ishinga amategeko arabyumva se urishowa ko ari mu byumve niba babahaye umukuru wo guhangana n'ibintu by'insengero ibibazo bibangamira abanyagihugu benshi abahanzi bazaza ryari kuzi neza ko mu nteko baba batazi n'iby'imiziki ibyo ariyo yumvira indirimbo za kara hanyuze abandi yumvira za Maria abandi bari kumva Dan azana urumva yazajya kumenya ngo Tom Close yavuze kiti Tom Close we yanditse statement akashyize inteko cyangwa se agategura ihuriro cyangwa we ihora agategura inama icyo ngicyo nicyo kintu gisabwa bakamenyesha ministeri bagakora resolution bati twe ibiraturanga n'intu bishaka ibyo ngivyo nicyo kintu gisabwa cyangwa abahanzi niba cicika bizagenda gute umuntu arishyize ni uzajya kubaburanira se ntagari kuko naga bifuriza neza niba bagomba ubwabo kugaragaza ko bangamiwe so mu butumwa Tom Close yashyize kuri X yanditse agira ati banya kubaho igihangano cy'umuhanzi cyagakwiriye kumuha inyungu yahitamo kuyigomwa ku nyungu rusange akaba ari we wifatira icyo cyemezo kuri ya ndandambara tanzania ndirimo kuri Minadef ariko na Minadef nayo ntabwo yahitamo kubikora gutyo gusa nta kindi kintu ujya n'uburenganzira bwa ndandambara ufashe iya mbere ukazitanga nta kibazo ariko utazitanze zigomba kumugura amafaranga kubera ko nakweretse ingengo y'imari indirimbo igihe niba dusanze ari miliyoni enye none se niyo twarebye uburyo indirimbo zihenda akakanya azayavanaye tujye tuvugisha none se arakuraho atabaho igikorwa kandi noneho tuvuga ko abashoramari bakiye muri uruganda nta n'abahari sibyo kubikunda niba ari abo ngabo
Okay, reka tuvuge ko bahari. Niba ari ngaho bakibahari, bakaba bashora amafaranga na gucyo ntanaboneke. Leta ikora ibyo bitaramo byibuze, niyo byakagombye kugira ibyo yabahereza. Leta ihora na kazi. Ayo makini bakagombye kubona avuye mu. Kuberako mu gihe ntangi ngo y'imari ubundi leta yagenye ijya mu muri creative industry. Ni ngombwa ko creating opportunities zituma abahanzi babaho kuko ntago urwanda ntago ufite ngo y'imari inyinshi cyane ku buryo bavuga ngo buri kantu rwose bakagenda ngo y'imari ariko hari uburyo leta yashyiraho amahirwe kuri abahanzi abantu ba sinema bavuga imivugo b'imideli abahanga ajya kubyapa igahanga uburyo bazabona amafaranga avuye mu zindi nzira kuko yo ntago yafite umuntu cyo kwishyura kano kanya kuko twarayibonye ko muri campaign abanzi bafashije igihugu gususurutsa abantu myidagaduro ariko bakoresheje indirimbo bakora none sizo ndirimbo bakora umunsi bazabo zizo bakora sibwo muzica mwabanga ngo no muntu yarazimye ariko ntiyazimye yarabahaye imwe ntimwamuha yabahaye abahaye ntimwamuha ni Donado ne nge naraguhaye ibihangano wowe urabyumvura ujya gushaka amafaranga urakira urubaka utera imbere nge uranyihorera mbuze imbaga z'ugwicyakabiri urandenganyiza iki Yata ari muri ni itegeko rya sotse umunsi yashize nashake hoteli bashake ministri bashake batugire inama muri hoteli bashake inama muri hoteli baganire kuri iki kintu bagaragaza imbogamizi bagaragaza ibibazo bafite n'uburyo itegeko rya bikemura kuko guhera ku mirenge kugeza kuri urw'igihugu ibikorwa bya leta bikoshwa imihangano bya hari ni byinshi namuse ataba kampeni namuse atabe nuza no muri izi ngingo harimo impamvu ivuga ngo igihe ibikorwa byo kwigisha bikozwe n'ikigo cy'uburezi bityo itegeko rikavuga ko iyo igihangano gikiniwe abakozi abanyeshuri cyangwa umuryango ugizwe n'abanyeshuri cyangwa abandi bantu bafite uruhare rutaziguye mu bikorwa muri ibyo bikorwa by'icyo kigo byemewe nubona mfite ikigo cy'ishuri dufite ibigo turi gukora hanyuma se ikigo kiba ari cyo bakora bushake cyangwa kiba ari umuntu wiga batanga minerivari icyo cyaba ari cyo cyose ubwo se umuhanzi akungukira he didi niho nyine birengeye kubera ko nta kigo mu Rwanda nza hari ahantu zibigira buntu se mu Rwanda ntaho bishina gushoboka kuki se batigisha ku buntu nimba bashaka niyo cyaba gitanga school fees niyo cyaba gifite iki cyose gikenera amafaranga gishobora ntaha nibigo nize mu bigo bya leta twishyuraga amafaranga ari mu ya mbere mu gihugu gushana za privé kuki se twishyuraga kucyumva waceze indirimbo y'umuntu wiza aho hana kwishyura niba narize kirise ruinyanza narishyuraga n'ibya muri studio nkaririmba kwishyura kunkiniraho ukavuga ngo urayikoresha ngo nuka ari uburezi se kutabumaye ku buntu gutanga amasomo runaka kutayampaye ku buntu gihe no umva kandi kandi gusa umwana w'umuhanzi hano mu Rwanda yakiga ku buntu ahantu kubera ko umwanzi w'inzira ibibazo zikoresha kiretse yiga muri icyo kigo aha kiretse yiga muri icyo kigo ntabwo nyine hari uko gabanyirizwa kaho mese ubwo umuntu wanze yakunze ndo nabyumva ariko mu gihe atigamo nta kintu ni ukuremo bigenda bite hanyuma mfite indi ngingo noneho ngwite ingingo ya 295 itanga uburenganzira bwo gutubura igihangano bikozwe na serivisi z'amasomero cyangwa izishyingura nyandiko ndumva na izo ngizo hanyuma guha kagitubura nyine kagira ukundi wakigenda ari intore nta statement yo yakoze bahone nabonye kwa Scovia kwa Scovia avuga nyina yavuga ko ibintu bitakwiriye yari yamutumiye hanyuma se abandi bo mu nama y'igihugu y'abahanzi bavuga iki creative industry muri France tonzi nande wundi harya iyi komite irimo abandi miruka France sorry ari mu kigo yariko nta statement yakoze hapi yarabigira cyaceka ndova ntayo nabonye tonzi kese mubajije ibintu byacu nabona byaranapfapfaye keretse mubajije abo bireba ntabwo kuko nka Tom nawe yatiye yo kumansira ubu ni umunsi I think not ari ejo kandi igitegeko ryasohokeye mu kwezi kwa karindwi ubutumwa bwe bavuga gute se kanze mu bushake reveni nabwo bushyiriho kuko ryasohotse kuri 30 twarivuze aha ngari sohoka ryasohotse igihe hasohokaga iry'umuryango n'abantu uribuka impaka byateje aha ngaha mu kiganiro ariko harimo igihe cy'umuryango umuryango n'abantu uko ryahindutse bakaba bemeye gutanga agatanya umwana w'imyaka 18 akaba yemerewe kwandikira ahubwo se yemerewe mu karere kuki itegeko ryo hatavu nongeye ngo reka n'amategeko twinjire ku nyungu ku yindi none tunareba uburyo ahandi bigenda kuko twigira ku bihugu byateye imbere muri art nyine mu minsi yashize ko twigeze kubona ni kituruta rimana avuga uburyo nyine bajya gushyiraho itegeko nshinga bagiye mu bindi bihugu nyine bajya kwigira uko bahanda bigenza se ya ni ku isosi ibyo bihugu byose niko bibaho uko babigenje uburyo nyine abaturage bitorera itegeko nshinga bahawe yo gukonsulta ibindi bihugu byatindiye byigiraho
aba bantu bari muri gamba bahategura itegeko bo batigeze batekereza kuri icyo kintu ngo baje kureba handi ko babigenze niba byateye imbere iryo tegeko bari rya batazabimenya none se yo tuvuga ubundi byari kuvugana kaje uvira nk'akanushizemo none se rya waho ugeze ubona bari vugande abandi baruci bararumira ntago bazi byari byo ntago babarenga urumva ntago ibintu by'amategeko ari ibyawe biravunanye ariko ndaza guhamagara Bayisabe yambwira uko bimeze ubundi bigenda bite kugira ngo nafate itegeko nk'iringiri yaryemeze cyangwa se abantu runaka baryemeze batabanje kubabaza abagenerwa bikorwa cyangwa abanyiri bikorwa abagenerwa bikorwa abahanzi se ubwo n'abagenerwa bikorwa cyangwa ni abanyiri bihangano ahubwo ubwo se abafatanya bikorwa ubwo nabo barafatanya bikorwa ba leta ubwo ngubwo niba koko leta igiye kwigusha mu nyungu za leta baba ari abafatanya bikorwa ba shareholders aha none baba ba shareholders gute dore ngiyo ubutumwa yari yashyize kuri banyakubahwa igihangano cy'umuhanzi cyagakwiriye kumuha inyungu yahitamo kuyigomwa ku nyungu rusange akaba ariwe wifatira icyemezo iri tegeko sindarisoma ariko ribaye rikoze uko Scovia mutesa abivuga byaba bikwiriye kongera gusuzumwa ababishinzwe badufasha bakabireba murakoze eh ntagarari reba nuti none se riragoye ariko rero uko se narisoma niyo hantu tubona ko umuntu wize atandukanye n'utarize kubera yize rota akwereka ko atarisomye ariko ari nk'undi muntu atabigira ibyo batigera rino tegeko rirambanga ntago ndarisoma none se arabura iki atake dogiteri yanze kurengera umugenzi mukuru yari kujyamo akarisoma akagaragaza ingingo atemeranya n'uko zakosoka ngo kanabarinde kuko ukuntu abarigende bakosora ibintu none se niba wumva umurigeni nk'uyu atararisoma uyu nguyu uri kurwana none se bigeze ari mu rumurikira itegeko igazeti sisose ni ngombwa ko yaburi muntu kwibiha cyane nyine cyeka ko na mikoranire hari kuci bategereye abahazi ahubwo se babakura he kwanza na ofisi bafite rwo kure none se n'uyu mukuru ni akaba yakabatara isoma ari mukuru yari gutanga amaraso mahe je nyirago birabirira none se ko yakurikiye kira kiganiro uya biranye byasakuje sibyo ngo kwatswe vya mu kiganiro ahubwo muri urazi hano ahubwo bati zino none nuko bimeze kuko nk'ibindi bintu ntabwo azi ko birimo kuba nyine ikigo runaka cyemerewe kuba cyafata igihangano cy'umuhanzi ukavuze uburyo nyine ngo amasomero ashobora gufata igihangano cy'umuhanzi ngo abyemerewe nibuka dukora inkuru ku bijyanye n'amabwiriza ya drone ko n'abyubuzima bwahagaze eh buriya ibintu byinshi biranitse hano ariko nyine birabitse none umva indigingo muri ibi ngira avuga ngo ingingo ya 297 ngo iyo itanga ubwisanzure bwo gukoresha igihangano hagamijwe amakuru wiki niba ari amakuru ayahe barasobanura mu mugereka nabo babisobanura cha munsi wa gukomeza kubasobanura kandi tuzafata umwanya wo kubyibyamo byose ariko tuzatubwira umunyamategeko sivyo byaza ko tuba turi kumwe n'umunyamategeko tukabiganiraho byose tuzashaka abahanzi bakuru bize tubaze nimba barabajijwe turebe kiretse nabo ararisomye ntabwo ntabwo wabajijwe none se niba tuzenga kubwira ko tutabishimye y'abahanzi tujye mu aba paint bari abashushanya se busa abahanzi nabo nababushaje nabo nabahanzi ntabwo ntibabajije ku munsi cyose sinema burya nabahanzi yanga no se niba fata amashusho bakabakisha nushaka kwakoresha mu buryo bwa ushaka no buhanzi none turebe abandi izindi nge abimideri nabo nabahanzi ko guhanga imideri no guhanga abantu bose nibo batarabajwe itegeko arabandi bantu riba ntaga ritwe tuhari giye twa turi kurengera hari giye ryabashyira abandi bantu bataraza abahezi bataraza bari hezi abahari urumva ntago ritureba ngaho buri arya yashyira abandi bantu bataraza imyidagaduro barya arise mu myaka siko nawe none se zira muguke zacu zisanga imyidagaduro oya none se niba batarabajije tumukozi ngo ajye kumubaza itegeko ajya kurishyiraho umudokotere uyobora ikigo cy'igihugu gitanga amaraso niba batarabajije bagiye kurikora ntibabaza umuntu uyobora ibabajije uyobora abahanzi ariko none se Marie France na Nira nama y'igihugu shaka ko barabaje reka tubabaze nabo
ariko se nta nuko wabafata abanyamakuru myidagaduro ngo ugire ubazamo abincabwenye myidagaduro muri showbiz bakurikije myidagaduro ku bantu mpuzamahanga ukoreshwa n'inyungu n'iki kuko wabaho consistency itegeko rigiye kujyaho vinki warabaza ko nk'injire ruguru n'uruganda rufite byinshi bibitse kandi rufite abantu babizi babimose buri munsi ejo bitoje kwita izi narabari yabahanze azaba hari indirimbo za nabo zatumirwa nazakoreshwa indirimbo Senderi sera bashwe. Munyashozes. Rero. Itaje korije. Uyo mise yasize twavuze uburyo hari abahanzi nyine batagitsumirwa mu bikorwa runaka. Bitewe nuko bavuze ko ngo barekaramye avuga ko ngo ubuyangaro byabo bikinwa ku buntu. Kandi bikozwe n'ibigo bya leta. No, nagutsunye kubahamagara tuzacurange. Tuzicurange badahari. Kandi wayimo azicuranga binezeza batazi ko umukobwa yabwiriwe cyangwa yamuraye. Umuhungu nazi ko na isansi imeze nabi. Bizasaba ko tubaza abayisabe ni atubwire niba azazanga niba tuzanahurira he turebe ubundi turebe ibyo bikorwa bitagamije inyungu cyangwa bigamije inyungu bimeze bite gukoresha igihangano cy'umuntu mu buryo hagamijwe amakuru n'ibikozwe gute tubirebere hamwe ubundi itegeko ryigwa na bande ese ntabwo ushobora kuba kujya kubaza aho bireba aho inzego zibishinzwe cyangwa se gukora n'urugendo shuri bakabanza bakiga hano uko bigenda kurumva ngari mu bararenganye ibaze nka tumukoze ntago nagarabizwe ko byagenzwe nguka ariko ntaraze nabandi ntinagari somye ko ntibigize bana mumaze ajya kubishyira yego kandi yakaba ari we muntu babaza mbere na mbere kuko ni uzi imvune z'ubuhanzi cyari cyo narabije bije ibaze yabaye muhanzi ari ku ishuri yabibama bikuriramo agira ha ba docteur ni uzi imvune z'ubuhanzi ni uzi ati ibi bintu byakorwa gutya noneho ni cyiza ari muri RBC RBC tuzibira kitanga kubahanzi kandi ni kigo cya leta kandi ikigo cya leta bizongera azajya yena no se nagira ngo ndishyuze bishyira umuhanzi none se iyo na anga badukoze umufuka ariko ntacyo tuzabasha kumenya amategeko bituganirizaho neza nange ngo dukurikiye mu byumve mwumve uko bigenda wasanga wenda ari n'ukundi kuntu bikorwa wenda hari muri izindi nyungu tutamenya bitewe n'uko abanyamategeko bicaye bakaritegura bakarishyira mu gazeti ya leta tuzabiganiraho mu minsi iri imbere turebe uko bimeze menshi bahise abari tayari cyane.